muraho ni Betty MTV nari maze iminsi ntabaha video ariko uyu munsi nabateguriye video y'ikinyarwanda tugiye kwiga inyuguti mu kinyarwanda niyo video nabateguriye kandi munabizi ko nabibasezeranyije rero ndi mu rugo ndi kumwe n'abana banje nanjye ngiye kubafasha kugira ngo twigane mu kinyarwanda nawe mu mama ubwire umwana wawe akurikirane Betty MTV twigane ikinyarwanda tugiye kwiga ikinyarwanda tugiye kwiga inyuguti mu kinyarwanda tugiye kwiga inyuguti mu kinyarwanda zirimo ibice bibiri harimo igice tubonamo inyajwi tukabonamo n'ingombajwi inyajwi n'eshanu ingombajwi ni 19 izo nyuguti zose hamwe mu kinyarwanda zikaba ari 24 tugiye kuzirebera hamwe rero tugiye kureba uko bazandika tugiye kureba tugiye kureba ukuntu bazandika nuko bazivuga bana dukurikirane Betty MTV tumenye inyuguti mu kinyarwanda murakoze nimurebe ku ruhande munkurikirane uko nzandika uko nzivuga dusobanukirwe neza inyuguti mu kinyarwanda uko ari 24 inyajwi 5 ingombajwi 19 zose hamwe zikaba 24 a mucapa a mukono va mucapa va mukono cha mucapa cha mukono da ni gutya mucapa da mukono abacada twabifashe abana twabifashe abacada a va cha da turacishamo n'urutoki a va cha nada hakazamo tujye kwandikisha iyindi ngwa abacada tujye kuri e mucapa mu mukono e fa ga e fa ga ha aha abacada efa gaha tugiye kureba bayandika gutya bagashyiraho akarongo gutya bakandikana gutya bagashyiraho akadomo
bakandika Jean Ha La Tambora ya karongo Kandi kamagutsa Tango semagutsa Aha ni mu cyapa aha mu mukono tukandikana na gutse I ja ka ra ma na akaza o pa ango pa gutya Kazara Akaza Sam Akaza Ta Akaza kadukoreshe yindi kaza u kaza va akaza wa O va wa akaza ya sango ya gutya akaza maza sango za gutya izingizi nizo nyuguti mu kinya Rwanda zikaba zibaye 24 abacada efagaha izakaramana oparasata uva wa yaza hakaba harimo inyajwi Dukurikirane abana turi kumwe cyangwa mwarangaye dukurikirane tumenye inyuguti mu Kinyarwanda hakaba harimo za nyajwi eshanu iyi a bandika gutya a hakaza iyi e hakaza iyi u I hakaza I o hakaza ni u aha ngizi inyajwi eshanu zitazizana kuko ndi bubigisha akaririmbo tuziririmba kugira ngo tuzimenye kandi dore za nyajwi ngizi zahise zizana ku ruhande imwe ebyiri eshatu enye eshanu n'eshanu izisigaye rero zikaba ingombajwi imwe ebyiri eshatu enye eshanu esheshatu zirindwi umunani icyenda icumi cumi n'imwe cumi n'ebyiri cumi n'eshatu cumi n'enye cumi n'eshanu cumi n'esheshatu cumi na zirindwi cumi n'umunani cumi n'icyenda iyo ufashe gatanu ukongeraho cumi n'icyenda zikaba inyuguti makumyabiri n'enye zikaba inyuguti
makumyabiri nenye twagerero twazibonye tuzagenda twiga imwe imwe ku yindi kugira ngo turusheho kumenya neza ikinyarwanda a ucishe mu rutoki ba sha ba twagiye turimo turacisha mu rutoki abana e fa ga ha i j k la ma na o pa la sa ta u va wa ya za no zingizi inyuguti mu kinyarwanda rero bana nabasezeranyije kuri umunsi turi bwigane akaririmbo abacada abacada twagiye abacada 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 efagaha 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 ijakaramana ijakaramana oparasata oparasata uvawayaza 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 munakoze ndishimye twagiye ku karirimbo mwagafashe ndatekereza ka karirimbo kandi mwagafashe tukaririmbane neza abacada abacada efagaha efagaha ijakaramana ijakaramana oparasata oparasata uvawayaza uvawayaza twagiye twagiye dusubiremo abacada abacada efagaha efagaha ijakaramana ijakaramana oparasata oparasata uvawayaza uvawayaza murakoze bana gukurikirana ikinyarwanda kwa Betty MTV izi nyuguti tugiye kuzajya tugenda tuziga buri nyuguti tuyishyiraho n'inyajwi bivuga iki iyo dushyizeho inyajwi bivuga iki iyo dushyizeho inyajwi bivuga iki dukurikirane ikinyarwanda kwa Betty MTV turusheho kukimenya neza murakoze cyane ndabakunda cyane umunsi mwiza murakoze cyane bye.